Uyu munsi nibyo ku itariki 9 kwa 7 twagize ibiganiro n'urubyiruko ruri mu bihugu duhagarariye mu Rwanda aribyo Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Ubwami bwa Saudi Arabia ndetse n'Ubwami bwa Bahrain. Tukaba twabifashijwemo n'inararibonye harimo Minisitiri Rosemary Mbabazi wa Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ndetse na Major General Bayingana Manweri, umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ingabo ndetse n'urubyiruko rwari kuri pano ruduha ibitekerezo. Ibiganiro rero byari bihuriye ku nsanganyamatsiko aho tuvuga tuti uruhare rw'urubyiruko mu kubaka u Rwanda twifuza ni uruhe, twarugeraho gute. Tukaba twagize rero ibiganiro byiza. Icyo twakuyemo kandi twatanga nk'ubutumwa ni uko icya mbere urubyiruko nk'uko ababohoye u Rwanda bari urubyiruko rw'ubu nabwo rusabwa gukomeza gukunda igihugu, kugira umutima wo gukunda igihugu n'abanyarwanda, kuko ibyo wakora udafite urukundo rw'igihugu, udafite urukundo rw'abanyarwanda ntabwo byagera kure, nta musaruro byatanga ukomeye. Icya kabiri gikomeye ni uko urubyiruko ruri mu mahanga cyane, tukomeza kubashishikariza gukora cyane, bagakotana, bagahaha ubumenyi, bakagira ubwenge, bakigira kuri ibi bihugu turimo, bakareba ibyo bagezeho n'ibyo natwe dushobora kugeraho, ariko cyane cyane bakabibyaza umusaruro babisangiza n'abandi bagenzi babo, kubera yuko urugendo turimo ni ukwibohora yego, ariko ni urugendo rusaba ingufu, rusaba gutekereza byagutse, rusaba kureba kure no gukomeza guhanga ibishya, guhanga imirimo kugira ngo twivane mu bibazo bitandukanye birimo ubukene n'ubujiji n'ibindi. Ikindi cya nyuma gikomeye ni uko urubyiruko ruri mu mahanga, turabizi neza ko harimo urubyiruko bamwe babaye imbata z'amateka mabi, amateka yaranze igihugu cyacu, hakaba hakirimo bamwe bagipfobya jenoside, bayihakana jenoside yakorewe abatutsi bakaba bayihakana. Ibyo rero ntabwo byatugeza kure iyo bahaye amatwi ikinyoma, bakumva ko birengagiza ukuri jenoside yakorewe abatutsi yabaye, bose babireba, isi yose bireba, kugeza ihagaritswe n'inkotanyi. Icyo rero twifuza ni uko urubyiruko ruri mu mahanga aho ruri hose yemwe rwima amatwi abaruyobya, abagoreka amateka, ariko narwo rushobore guhangana n'ikinyoma, be guceceka, bumve ko bagomba guhora bihugura, bakamenya amateka, ibyo batazi bakabibaza, bakavuga ukuri ko amateka ameze n'ibyo twaciyemo, kuko nibyo byubaka, nibyo bizadufasha kugera kure. Iki rero nicyo twasorejeho tubibutsa ko indangagaciro z'umunyarwanda aho uri hose zigomba kuranga. U Rwanda ntabwo ari imbibi z'igihugu gusa ngo gihera kigagarukira aha, u Rwanda n'abanyarwanda, u Rwanda ni ibitekerezo byagutse, ni ibitekerezo bireba kure kandi biri progressive. Ibi rero nibyo twifuza mu rubyiruko rwacu kugira ngo dukomeze twiyubakire u Rwanda twifuza mu cyerekezo twatangiye cya 2025.